Ariko se ko mba najya nguri kwimara matera n'amashuka kuri telefone. Use telefone yanjye ni dayihatu. Kare ro kanikire kwiteka. Eh, guteka se uretse guteka turaje tujye mu kanya. Eh, guteka. Wese kandi kuri kunkurikira uzingi. Cyae. Aho giye niho ngiye. Kagende bo kwiriro. Nge we ngiye hanje nta ugiye hawe. It is very shameful for you to accept that. Hayo kuwundi buri muzima. Gomba kugukurikira kakahava. None sura nkurikira nge uzi yo ngiye umeze nk'abantu bapfa kumva ngiki cyangwa bazanye masko zabonye urukwavu ruri kwiruka. Nazo zigahuru. Nese ko bavuga ko tuzajya mu ruzi yuzaba. Kwambwa. Nese kuba ntazi iyo nzaba uwo byo bihurira he no kumbona ni kwigendera. Kanyomenye bifate nkabyo rero okay sawa uranyomenye masubuni nabe hari gahunda dusanzwe tugirana nayo ngavuga ngo hari gahunda yanjuzi wabugiye kujya mu ntangireyo cyangwa tugira ibyo dufata kutari bunci negese aho ujya niho njya uguma ha maguru urumva nika igendereyo ngiye usigare mu byawe nimba washakaga no kunesha umutwa wawe untesheje umwanya wawe untesheje nahagaze ibyo washakaga rikagira nawe gye ndakwinginza utankurikira ntakumena umuntu ntago ngukurikira kose nyuma yuko ntabwenge ngira basi nanubwo wumva ntago tumaze kumvikana ko utari bunkurikira ntabwenge mfite ari kubugukurikira bwo ndabufite nusereka kubaza ubu baba kunterereje cyankaba ntamenye hari ikibazo dufite akoze ufite wowe icyo mfa cyo nuko turi bujyane mufite ideni se basi we nangumbaze amafaranga nimba ntayo mfite nyaguhe cyangwa nimba ntayo mfite nkwihore nta denu ngirira ariko sawa uri kunshaka iki dufitanye umubano wo gukurikirana ngomba kugukurikira kakahava utazi niyo ngiye cyane ndamuse se ngiye mu byago ye ubwo nyine nabyo turabijyana urumva sigaranga none ngwisabye n'imbabazi sigaranga nigire mu byange ibibazo byanye n'ibyange ningaruka ubuntu nkurikiye nta kibazo nako ubivuni kunsaba imbabazi rwose muvane ntabwo ibyo byafata ndagukurikira pe ahubwo tugende gahunda se nuguhagarara gutya tunifashe gutya hoya ngiye yose wa gahunda yewe ngiye yaba gahunda ari ukujyamo abantu babiri cyangwa yabyashoboka nakureka tukujyana ariko ngiye gahunda ngiyemo ni umuntu umwe nta wundi ibyo rero bihindura mera nkaho ngiye nawe turumwe shaka uko tujyayo turi babiri niba ari ukwibaza turajyana niba ari ukurya biryoha bisangiwe gusambana naho turajyana dukora uwa babiri kwica kuroga kwica no kuroga byo nabyize muri kaminuza yo mu Bushinwa ko rero nkubwira urumva wakukuye reka nkwereke ngiye ngiye kwigira hano ibintu nari ngiye kuvuga ati tugiye kujya yoke nari nubwo bishaka ariko ngiye sinabishaka nene nipanga ibintu uzi kuryama ugapanga ibintu uri wenyine uri gutekereza ibintu ukabipanga wenyine ugapanga n'ibindi byo biraza kunzaba n'indi mipango kuko numvaga nta wundi muntu uri bubuhari nta mutanga wamya ntaki ibintu ngiye gukora ari ibyanjye ngenge none uri gushaka kubyivanga ubundi ubwo leta ya nge umva ndi tayari sunabamagaze hano nari tayari mwana erega tugomba gufatanya ehe ibintu ngiye mu byose urabimfasha mu byaryo byo izana kwijana wivunika rwose ndagufasha ntabwo yabuze kugera inyuma ngo bivemo ngo uze kugira ibiki okay sawa tujye hari imbere mu metero 500 tugenda tugakora imbere ibintu dukora tukabikora vuba tukanabikora twihuse ukamfasha ndagufasha mwana ahubwo tugire kubabo ariko aho kugafungwa mu mwa wawe nta n'ubu rwose na udose sawa tugiye
ese kuri kugenda uko ibyo bigweto hano ni wawe hano habimbwa ukomeje gusa kubijyanyaza hano kagiye turya kwese hano no kugenda gake kwitonze bakabikora vuba kandi bikigawe abigaho bike eh ari sawa mu gukorera imbere ibintu tukabikora mu kigo uko twabyumvikanye icyo tugezeho ni uguhagarara hano se uyu ni icyo tugezeho ngira ibyo ngibyo kugira ngo byumve cyemo tugende nyine kugikusa kumubwira tukajyana mu gikorwa asubiza gute wowe byo naje nta panzo ikituzanye ni iki ikituzanye wowe tuzanze tumva ubona hano iki ari cyo biragaragara ko nta cyo tumushe baragura bize mu rukwe ni miti nta kintu kigaragara kiri bumva ngi wawe ubona kugira ngo kwa kutugiye kutufata kara ku muro na ice ku ntebe ko birindura gutya ko amuze gutya tubirindura itu kimushya mu ijosi arangiza umuntu Aye mite mi uvuze ko wikanga tuje kumwica genda aho gukora akazi mu mutima siko narinzi kare ukwica umuntu iyo mbimenya ntago mba naje kugufasha kumfasha wabyiyemeje ngo icyo nkora cyose turagifatanye nose ubu ndumva gatuje guca dodo hano reka reka ngende itayi watashye se akaba ari wowe nza kurarira saa sita ziva se kanje wabaye umwicanyi yee naje gusanga 2023 namikiro nsigiye mbahabanye oh shit noneho nanjye ubu wamenaga ugize ngo ntudakurikiza amasezerano twagiranye ntugire ngo urataha what ndakubika muri iyo rigo hey! Now we soon beat. I will soon beat someone's child. Yes. Da kuba jengo kumachia na mukubuzo. Nje wakubu. Ita guaya kazi. Usanuru mukozwa. Kabiri kanga mukubuira. Kabiri kanga mukubuira. Ari kiki nyine? Yewe umukozi wange kirimo kubajije. Ahantu hari umwanda turahakubura. Mbese uri umukiri no mudugudu wose. Eh, mbira ndiye ntakuye mu mudugudu sasa. Kwiki? Girande yakuye mu mudugudu. Yesuwe. Ano na handi hantu nzikereka hawo nyine hari umwanda. Cyasha wari giye kuwi. Cyangwa umukozi wari giye kuwi. Gera right here man. Eh, wabuze gutya suno. Mwana ko cyari ukubuza, niba uri umukiri no mudugudu wose. Utagenda no wawe mushaka. Gashkingi. Wakazi ngabari ujya gukore. Nese mukure hu. Ese undu hembwa nani? Uhembwa nani? Nje ni igikorwa nkore ubu. Bese watu ya mashuri. Ako gatebe karava wundi mukubure. Gakubura ubwonko mukuru gasigara ntabwo ngira buke burimo. Kutagira ubwenge kabiri kanga mpaguru. Cyangwa se nkuburi. Wa mpuburi. Wori ndakumaguruta ku ndebe yanjye nitereke hanga. Eh, ni byiza ko waje kumfasha kandi wanizanye. Tawaza ngo batindi bigize ute baje kubabaje. Kuba nta kibazo kamari hose.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. It is what it is. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. What?
nawe utangiye kuvanga amasaka n'amasaka ramika ubwo se umukobwa n'imbwa bihurira Hello? Are you Nana? Oh, manipulator, mommy, you pretended as if you love her. Yeah! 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 Boss, we. Nyumva rwose ibi bintu ze birimo amafaranga. Harimo amafaranga n'ayari. Harimo rwose ubu nabanje atarimo. Ngwino rwose ngwino pe arimo menshi cyane ariko se ko mbona ajyanguri kwimura amatera n'amashuka kuri telefone ubuse telefone yanjye ni dayihatu kare rero kanikire kwiteka guteka se uretse guteka turaje tujye mu kanya noneho nyishe akose ko mbona kitari no kuva maraso how fast do we have this it was at this moment he knew he stopped